Hello guys, ndabasuhuje, amazina ni Florence. Uyu munsi ni umunsi wo ku cyumweru, twatembereye, twaje mbese kugira ngo turuhuke, tuze ku myicungo. Umva, hari ubuzima tuba dukeneye nk'abantu, hari ubuzima tuba dukeneye. Kamanuke njye ku mwicungo nicunge, ego cameraman agenda nyine komeza imbere, ngwino hano imbere, ngwino hano imbere. Ubu ngubu nanjye ntabwo bicika, ndi kubaza niba bidacika. Natwe abantu bakuru tugomba kugira gute? Kwenjoyinga ubuzima. Umva, ntabwo ari iby'abana gusa, ahubwo ntabica, mfite ubwoba ko mbica guys. Umva, tugomba kunezerwa, tukarya ubuzima, kuko ubuzima ni butoya cyane. Nimba Nyagasani aguhaye amahirwe, ukagira amahirwe yo gusohoka, nawe gira gute? Rya ku buzima, ntabwo ari iby'abana gusa. Natwe abantu bakuru dukeneye kunezerwa, nubwo nari nazanye abana, nanjye mporofitiyeho, ego dukomeze tubane muri buno buzima bwo kunezerwa, tujye ku myicungo, dutembere nyine, dutemberane, temberana nanjye. Wow, ko ntangiye kumva ubwoba guys, ntangiye kugira isereri, mbigabanye kugira dutangire nyine ikiganiro, mbabwire ko n'umuntu mukuru yakwishima, umuntu mukuru yashaka ibimunezeza, kuko turi muri iyi si ibitubabaza ntabwo bijya bibura. Guys, nje kukubwira ko turi muri iyi si ntitujya tubura ibintu bitubabaza. Niyo mpamvu tugomba kwiremera ibintu bitunezeza, ibintu bitunezeza nk'Abanyarwanda, ibintu bitunezeza nk'abana b'Imana. Hari igihe ujya kubona ukabona ibibazo biraje, hari igihe ujya kubona ukabona ikibazo kikuguyeho utabiteganyaga, utari ubizi. Niyo mpamvu ugomba kwishakira ikintu kikunezeza mu buzima, nawe ukumva urishimye. Nk'ubu nazanye abana, nanjye ngiye ku myicungo, simubibonye? Tugomba gushaka tukiremera ibitunezeza, kuko ibitubabaza byo birizana, ntabwo wamenya ukuntu bishe, nabyo birizana guys. Namwe mushaka ibibanezeza, nubona nayo n'icyo gihumbi ugire gute? Ugende kunywa agafanta, ntacyo bitwaye, wishakire ibikunezeza, ubeho neza. Turakomezanyije urugendo, mukomeze mugubwe neza, Nyagasani abiteho, Imana ibiteho. Abafite umubabaro nagira ngo mbabwire ko mu ijuru hari Imana imara umubabaro, mu ijuru hari Imana iruhura abarushye. Nubwo waba uri kubabazwa uno munsi, ejo ni heza, humura, ejo hari umunezero Imana igiye kukuremera, wowe uyizere, uyikomezeho, kuko ni Imana itagihemuka, ni Imana igira neza. Sawa, mugire umunsi mwiza, turi kumwe.